ibintu byabaye hano ni ibintu birenze ukwemera birenze ukwemera kuko ibintu byabaye urone mu muryango ntiwahiye uyu ntiwahiye ariko uyu niwo wahiye wonye Ni nkongi yavugishije benshi ahari inzu z'ubucuruzi zifite imiryango itanu zikaba ziherereye mu mudugudu wa Kabuye ya mbere mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro ubwo twageraga aho iyi nkongi yabereye twasanze mu miryango itanu uwibasiwe ari umwe mu muryango wakorwagamo n'uzwi nka Papa Serine ibicuruzwa bye byose byahiye bigahinduka umuyonga bamwe mu baturage mu magambo menshi batagahuruka satani karakongotse abandi batamajini yakoreye yacunze nabo umutungo none urayoyotse ibi babishingira ngo ku nzoka yabimburiye inkongi yabanje kuzenguruka muri aka gace ikinjira muri uyu muryango wa botike ikikaraga hejuru y'umunzani wifashishwaga mu gupima ibicuruzwa ikaza kubirigitira muri kesi ari naho inkongi yahereye inonzi igashyiga kongoka bamwe mu baganiriye natwe umva uko babitangaza Kazuka Diamond kahi. Buna kazuka Diamond. Nukubana maduka ndetse kumba ba Diamond ngo. Ukuntu byagenze imugoro bahahi hano. None mugushya bavuze ngo wabonye ngizo ku munzani gire kugenda gire kugenda ariko akubaza arashya kinyo tubarayamagara iraza irazimya mururaka ibintu byose birashya bibarukwe barukwe n'udufuka tubiri mwa dutatu cyatu n'utanu twakawunga n'umuceri nta bidyo mvuta basohoye na kikino kimwe basohoye ariko muri njyewe nababaye ko n'umugabo cyo cyatwitse njyewe muri njyewe kuna byumvise bivuze ko byatewe n'ibintu wenda bakabyateje inkongi uko baje kugenda hatarashya nk'isa bagiye hahita hashya byabaye nka saa yine n'igice cyasaye ni uko nayo saa yine ngo nindaje akazi ariko muri ayo masaha bamaze gutaha Ibyo byahise biba. Iyi ni satani. Kuko nta kugira ngo abafite imiryango yose iri kumwe abari wifite umuryango wenyine. Ibi ni abadayimoni. Urabona ko n'umuntu yahombye cyane. Ahubwo wenda nka leta igira icyo umufa ntabwo mbisi. Ikintu ahubwo ndi kubona cyayiremo ni nk'imbeba. Abana be bazaga. Babaje pe. Teye agahinda ibintu tubonye ahangaha biteye ubwoba. Serine nyiri iyi botike twakoze ibishoboka byose ngo tube twabasha kumubona anadutangarize ibivugwa n'abaturage niba byaba ari impamo koko ino nzoka ariyo yaba yabaye kabitera y'iyi nkongi yibasiye botike y'igashyiga hinduka umuyonga ariko ntitwigeze tumuca iryera yemwe na telefone ye ngendanwa kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru nubwo wayihamagaza umwuka wera ntiyabasha gucamo ibi byatumye dushaka kumenya ukuri ku by'iyi nkongi ndetse n'ibivugwa n'abaturage byo bafata ko uyu muriro ari amagini cyangwa se ari imyuka mibi yatwitse iri duka gerageza kuvugana n'ushinzwe umutekano muri kano gace dore nako ko anakorera muri umwe mu miryango muri iyi itanu araruca ararumira avuga ko ntacyo yatangaza ngo hatazagira ibimuranda agatana ubwo twakoraga iyi nkuru ingano y'ibyatikiriye muri iyi nkongi yari itaramenyekana dore ko nta n'urwego na rumwe rwari rwagashyize hanze ibyaba byavuye mu iperereza ryakozwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB nk'uko byatangajwe n'abaturage twahasanze icyo abaturage bashingiraho ko ari amagini cyangwa se ari imyuka mibi yaba yatwitse iri duka n'ukurebeye inyuma cyangwa se ukareba ku mabati hejuru utamenya ko hari inkongi yaba yigeze yibasira aka gace ariko wagera mu muryango w'iri duka ryari riri ukakirwa n'umuyonga gusa kuko nta n'igipensi na kimwe cyasigaye muri iri duka ni nkuru ya Mana Ishimwe Pierre mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kicukiro ni ikibazo cy'ibura rya hato na hato ry'umuriro w'amashanyarazi n'igihe ugarutse ukangiriza bimwe mu bikoresho birimo radio na televiziyo bikoreshwa n'abaturage batuye mu mudugudu wa Karambo akagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi bavuga ko bamaranye igihe kirekire ngo dore ko umwaka ushize bahamagara abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG ishami rya Rwamagana ariko bakabumvira ubusa
aho aba baturage bahera basaba ubuvugizi ngo kuko bafite impungenge k'uyu muriro wanabatwikira amazu. Va mu gitondo kugera saa 12 nibwo ducana neza. Kubera ko ngira ngo nta hantu henshi umuriro uburimo ama televiziyo arimo abagira abacomeka cyangwa se n'abatera amapasi cyangwa se wenda ndake inanga nta nabantu bafite ama mashini akoresha umuriro. Ariko iyo bigeje saa 12 za nimugoroba twongera gucana bigeze saa 3. Umuriro urabura kwa kundi ukaze iminota 2 ukabura inyuma y'iminota y'isogondo ukagaruka bikongera gutyo gutyo kugera saa 3 ku buryo amaradiyo yacu yarapfuye nta muntu ugitunga radiyo nzima ku buryo rero no mu minsi mike n'amazi ashobora gushya mva ngiye nahereye mu kwa 11 fata ama nimero muri nomero yose y'umuntu ukora kuri rero bose nirwa mbahamagara hari n'igihe bigeze kumbwira ngo baraje baje kubikora. Nyuma ngiye kubona mbona aramamagaye ngo nimufatire moto ngo agiye gufata moto ngo nahagira ndayishyura. Namubwira se ndakwishyurira moto ngiyewe urumva amafaranga nkwishyura moto ndi buyakure hehe. Niba ukorera leta ndakwishyura moto yiki. Kuva icyo gihe ntegereza ko umuntu aza ndamubura. Ndongera mbasanga hano ku muhanda to barimo gukora hano hakurya. Ndababwira se mwaje mukadukorera amashanyarazi n'ukuri kwagiye kuzaduteza ikibazo. Turategereza turaheba n'uyu munsi. Kuva mu kwa 11 kugera ubu ngubu dufite impungenge yuko n'amazu yacu azashya. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu kidakemurwa ngo aba baturage nabo bumve batekanye ku murongo wa telefoni umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu ishami rya Rwamagana Nzabamwita Benoit yavuze ko iki kibazo bakizi ngo kuko giterwa n'umuriro muke utangwa n'ibyuma abaturage bawufatiraho ngo bakaba bagiye kureba uko basimbuza ibi byuma kugira ngo nabo babone umuriro uhagije ko nta ngufu sidurumva. Impamvu ku manywa babacanye ni ukubera ko nyine nta bantu benshi babacanye. Abantu rero bakenera umuriro mu masaha ya nimugoroba rero usanga abenshi aribwo bacana wa muriro ukaba muke kuko benshi baba bacanye mu masaha ya nijoro. Rero urumva aho hari muri gahunda yo kuwahindura kuko turahaza muri karitutu ejo barahagera barebe uko bimeze bapime ibipimo bisabwa barebe uko hameze ejo ariko bagomba kwagira kurumva niyumva iyo kibazo kimeze gutyo ntabwo bavuga ngo ndagenda amakore gutya batarabanza kugenda barebe tero uko imeze aho ikibazo nyamukuru kiri. Usibye iki kibazo cy'abaturage bahawe umuriro ariko ukaba bateye impungenge kuko bangiririza bimwe mu bikoresho birimo radio na televiziyo mu karere ka Rwamagana hakaba hakigaragara bimwe mu bice abaturage bagicana buji nyamara amaze igihe kirekire basezeranyijwe umuriro w'amashanyarazi. Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu murenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba. Tu si l'allée, tu si l'allée, tu si l'allée.
tutakamata tutakamata bunduki tutapiga tutapiga bunduki tutapiga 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 I'm going to go to the hospital.